nibiba ngombwa njyewe nakomeza nkagenda n'amaguru nubwo nama urugendo narukora ibyumweru bitatu cyangwa n'ukwezi nagenda ncumbika gake gake kugeza ubwo nzagerayo uremera inzira y'amaguru nayihamaguru nyine ngize amahirwe abanyamutekano ntibamfate enda twagenda n'amaguru uragenda n'amaguru mpaka harya ugera usize oya ndi rutsiro uragenda rutsiro n'amaguru ntabwo byoroshye tariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu 2020 umunsi abaturage bari bitezeho kwa ingendo zo mu ntara zirafungurwa abatwara taxi moto ndetse n'amagare mu mujyi wa Kigali nabyo bigasubukurwa ibyo abaturage bari bakiranye yombi mu byemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye tariki 18 ukwezi kwa gatanu 2020 gusa ibingibi ntago ariko byaje kuba bigenda kubera yuko ku rukuta rwa Twitter ya Minisitiri w'Intebe hatangajwe ko n'ubusanzwe izi ngendo ziraba zisubitswe hakarindirwa ibyemezo by'inama y'abaminisitiri iraterana tariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka n'ubusanzwe 2020 bamwe mu baturage bavuga ko ibi batari bigeze babimenya aricyo cyatumye bazindukira mu kigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi ngo berekeze mu duce baturukamo ngo dore ko ubuzima muri Kigali butari buboroheye nitwa Mukankuru nziza Alexiana nari mvuye inyamirambo ariko nerekeje mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba wageze hano muri gare sangahe bwo impamvu yo kuzana muri gare wiwe byari nahageze saa moya impamvu narindi gutaha nsubira iwacu i Rusizi ibintu byari kutabona ibyagusanze hano cyangwa rusanzwe utuye mu mujyi wa Kigali byansanze hano narinje gusura i Kigali twarahageze nyine bahita badufungiraho nuko nyine kuri ubu ngubu mugeze muri gare ingendo n'ubusanzwe zasubitswe hakurikiyeho iki urasubira i Nyamirambo biragenda bite Nyamirambo ntabwo nsubirayo urabyitwara mu turicara dutegereza inama y'abaminisitiri nyine iki twanzurira ko none se kitari mu byanzuriye uyu munsi urarara muri gare bw'ingendo n'izikomeza guhagarara uzagoma hano muri gare biragenda bite batubabarire ntabwo ari ukwigumura gusa namagara ari kuturira nyine i Kigali na n'ubuzima bubi buri kuturira i Kigali ntabwo ari ukwigumura nyine batubabarira ababyeyi bacu ariko nibiba ngombwa njyewe nakomeza nkagenda n'amaguru nubwo nama urugendo narukora ibyumweru bitatu cyangwa n'ukwezi nagenda ncumbika gake gake kugeza ubwo nzagerayo uremera inzira y'amaguru nayihamaguru nyine ngize amahirwe abanyamutekano ntibamfate ngo twari twateguye nyine tuzi ko tugomba kujya mu ntara nk'uko byari byatangajwe ariko nyine kubera ko benshi ntago twari twabyutse twamenya amakuru twaje nyine dusanga gahunda zahindutse ubwo rero bamwe nyine byabaye ibibazo uba byahindutse ntimubimenye imibere byabagezeho izihe ngaruka nuko nk'abantu bari bari mu mazu bakodeshaga ba nyiramazu bari babasezereye mu mazu ubwo rero bikaba ingaruka zabaye nuko ntibabashije kujya mu ntara ikindi ntabwo bari busubire nanone aho bavuye ngo bikunde nizo ngaruka zihari ubu nawe wari wamaze gusezera nyir'inzu se mbo nari ntarasezera ariko navuga ko nisanga gahunda iri kugenda neza nsezera nanjye nkagenda impamvu yo gusezera ukava muri Kigali ukajya mu cyaro ni iyi impamvu ni uko akazi nakoraga karahagaze nta kazi gahari nta kazi ifite ngasanga rero nagombye kuba najya mu ntara kuko ariho umuryango ufite umuryango urakoze cyane ye murakoze namwe baramutse neza aramutse bakwita nde uvuye he bwa rugiye nitwa Nyiragenimana Claudine nkana nari mvuye mu Bugesera nkandi kujya mu karere ka Rutsiro wageze hano muri gare sangaye ageze hano muri gare saa tatu byakugendekeye bite rero nasanze nyine ba bintu byahindutse twatuzi ko barafungura tukajya mu ntara none twasanze nyine ibintu byahindutse ubwo hakurikiyeho iki kuri wowe ni ubufasha nyine bwo
kutubona imodoka zatugeza mu ntara. Mu ntara bamaze kubisubika ingendo ntago ziri bukorwe, ntago ibi mwabimenye? Twabimenye tugeza. None nyine twabuze epfo na ruguru urebye. Mwabuze? Epfo na ruguru. Mu Bugesera wakoraga iki? Nakoreraga abarimu akazi ko mu rugo. Ubu ntabwo byakunda ko wasubira mu Bugesera? Oya. Noneho ubwo uraba utabonye imodoka igucyura ntunasubire mu ntara, harakorwa iki? Urabigenza ute? Simbizi kirakorwa. Bivuze ngo ntabwo uri buve muri iyi gare se? Enda twagenda n'amaguru. Uragenda n'amaguru mpaka harya ugiye Rusizi? Oya. Ni Rutsiro. Uragera Rutsiro n'amaguru? Ntabwo byoroshye. Aho gusubira Rutsiro n'amaguru se usubiye mu Bugesera byakutwara iki? Ukarindira ibyemezo by'inama y'abaminisitiri. Umuntu ni ukubitekereza akareba. Banyita Mushinzimana Francine, nkaba nari naje hano twari ducumbitse hari ahiga i Nyamirambo, ariko noneho coronavirus ikaba yari yadusanze hano bahita badufungiraho tubura ukuntu dutaha. None kubwo bari bavuze ati ku itariki ya mbere bazafungura, twari twabyihanganiye turavuga ati reka tuzategereza iyo tariki. None kuba bari iyo tariki yari igeze tukaba twari twazindutse tuza hano, twahageze nka saa moya, ariko tukimara kugera hano twahageze nyine dusanga nta modoka zihari. Ubwo baravuga ngo amategeko ngo ibintu byahindutse, ngo no mu cyaro ngo coronavirus ngo yahageze, ngo nicyo cyatumye imodoka zihagarara. None rero ahantu twari turi mu nzu y'umuntu yari yabaye aduhayereje ahantu twicaye, tukaba nyine ari umuntu twari twaje gusura, nta kazi dufite, nta kintu cyo kurya twari dufite. Ubwo nyir'inzu nawe yumvise gutyo ngo bazafungura, ahita ejo twaka urufunguzo natwe turarumuhereza. Cyokora ababyeyi bacu mwadukorera nk'ubuvugizi tukareba buryo ki umuntu yasubira mu rugo iwiwe, none aho kugira ngo umuntu yicwe n'inzara, basi iyo ndwara niyo yakwica ariko umuntu ataguye inyuma y'agasozi. Ubwo rero nkanjye ubu nari mfite n'abana nka batatu, bicaraga bampamagara ati mama uzaza ryari, kababwira ati mwihumure amayira nafungurwa muzabona nje. None rero ubwo nkamwe muri ababyeyi bacu mwagira ikintu mutuvugiraho tukareba ko twashyika mu ngo iwacu. Ubwo baraba badafunguye kandi mwamaze no gutanga inzu, biraza kugenda bite? Turaba tukigumya hano nyine, none se twabigenza ute? Nyir'inzu nawe yabambye ngo ubwo abigeze hatangira kudusaba kode, turamubwira ati ese ubu kode twayiguha tutari nta kazi dufite tukayikurahe? Twabuzeyo duhahisha, turabona yo tuguhereza kuri kode? Ngo nimba bitabaye ibyo nyine ngo nimumpe urufunguzo rwanjye ubundi mugende. Basi nyine nuko twabimuhaye. Murasaba iki noneho? Nyine tukaba twasaba ko mwatuvugira nibura bakaba baduhereza nk'imodoka ikaba yagenda itugeza mu ntara tukareba ko twashyika. Kuko bari bavuze ngo hari imodoka ngo hari igihe ngo bazaza bagenda barihira umwanya umwe, ubwo nyine umuntu hari igihe yakigora akawurihira ariko akareba ko yashyika mu rugo. Icyo twari twiteze ni uko twari tuzi ko bari bufungure amamoto n'imodoka zihuza umujyi wa Kigali n'intara. Nibyo twari twiteze. Ubwo rero minisitiri mu gitondo yababyutse bavuga ko byasubitswe, ariko impamvu ntabwo tuyizi. Gusubikwa kwabyo byaragize izihe ngaruka ubundi mwe mwari mugiye? Ingaruka zahabaye njye ntabwo nari ngiye mu ntara, ariko abantu bari bagiye mu ntara nyine bicaye ubu muri gare babuze ukuntu bagera mu ntara, n'abaje nabo babuze uburyo bagira ute basubira iyo bavuye. Izo ngaruka bagize n'imbogamizi. Bavuga ko impamvu yo kuba izo ngendo zitasubukuwe kuri uyu munsi byaba byatewe n'iki? Ibyo numva bavuga ni uko bavuga ngo abantu bakomeje kwiyongera barwaye coronavirus ari mu karere ka Rusizi biyongera cyane, nicyo cyatumye ingendo bazisubika.
Harasabwa iki? Igisabwa rero ni ugukomeza ya gahunda twari tumenyereye yo kuguma mu rugo no gukaraba intoki n'amazi meza no gusigamo metero hagati y'umuntu n'undi nk'uko twari tubimenyereye nicyo turaba turimo dutegereze umwanzuro uzava mu nama y'abaminisitiri bavuga ko izabeje. Namwe murakoze. Usibye bano baturage bazindutse bajya gushaka imodoka zibasubiza mu bice bitandukanye ngo babe bava mu mujyi wa Kigali, bamwe mu batega ibinyabiziga harimo amagare ndetse na moto muri uyu mujyi mu mihanda itandukanye nka Kicukiro ndetse na Gasabo mu murenge wa Gatsata. Abatwara amagare ndetse n'abamotari bo bari bakomeje akazi kabo bazi ko ibihe byasubiye nk'uko byahoze. Yewe narinje mu kazi kubera bari baravuze ngo itariki ya mbere nta kazi, ntabwo makuru ntiyamenye ariko abantu batangiye kunonga intoki mbivuyemo nyine byo gukora akazi mbitaye none nagira ngo ntabwo nibeje amategeko nanjye. Icyifuzo cy'abaturage basaba ko ngo kubera ko bamwe bari basize batanze amazu bari bacumbitsemo, abandi bakaba bari basezeye imiryango bari barasuye koronavirusi ikaza bari babasuye, ingendo zikabafungirwaho, bagasaba ko bakoroherezwa kubona imodoka zabageza mu duce bavukamo mu gihe ibi byemezo by'inama y'abaminisitiri bitari byatangazwa. Ngo bitabaye ibyo bamwe bahisemo kurara muri iki kigo giterwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Turi kumwe na Evergreen Style, akaba ari iduka ritwambika tukaberwa tukagenda tumeze neza cyane. Wibuke nyamuneka ntugacikwe n'ibiganiro tugutegurira kuko nitwe uzasangana amakuru utasanga ahandi. Iyi ni BTN TV, ngena Ndahiro Valens Papi, turabakunda cyane, bye bye.